Abalewi igice cya 5. Ubundi buryo bw'ibitambo bitambirwa ibyaha. Umurongo wa 1. Kandi ntagira umuntu batanzeho umugabo akumva bamurahiza agakora icyaha cyo kutavuga ibyo yabonye cyangwa ibyazi, azagibwaho no gukiranirwa kwe. Cyangwa ntagira umuntu ukora ku gihumanya cyose, naho yaba intumbi y'inyamaswa ihumanya cyangwa iy'itungo rihumanya cyangwa iy'igikururuka gihumanya atabizi agahumana, azagibwaho n'urubanza. Cyangwa nakora ku guhumana k'undi muntu uko kuri kose atabizi, nabimenya azagibwaho n'urubanza. Cyangwa ntagira umuntu uturumbukira indahiro yo gukora ikibi cyangwa icyiza, indahiro yose umuntu yaturumbukira bikamwibagira, nabimenya azagibwaho n'urubanza rw'icyo yaturumbukiye. Kandi niyimenyaho urubanza rwa kimwe cyo muri byo yatura icyaha yakoze, azanira Uwiteka igitambo cye cyo gukuraho urubanza rw'icyaha yakoze cy'umwagazi wo mu mukumbi w'umwana w'intama cyangwa w'iheneho igitambo gitambirwa ibyaha, umutambyi amuhongerera impongano y'icyaha yakoze. Niba ari umukene ntabashe kubona umwana w'intama, azanira Uwiteka igitambo cyo gukuraho urubanza rw'icyaha yakoze cy'intungura 2 cyangwa ibyana by'inuma 2, kimwe kiba igitambo cyo gutambirwa ibyaha, ikindi kibi cyo koswa. Abizanira umutambyi, nawe abanza atambe icyo gutambirwa ibyaha, akinosheho umutwe, ariko yari kukigabanyamo 2. Amishe ku maraso y'icyo gitambo gitambirwa ibyaha ku rubavu rw'igicaniro, andi maraso yacyo agikandwemo avire ku gicaniro hasi. Icyo ni igitambo gitambirwa ibyaha. Icya 2 acyose nk'uko byabwirijwe, nuko umutambyi amuhongerera impongano y'icyaha yakoze, maze uwo muntu azakibabarirwa. Niba ari umukene ntabashe kubona intungura 2 cyangwa ibyana by'inuma 2, azana ituro aturirira icyaha yakoze ry'igice cya 10 cya efa y'ifu y'ingezi, ibituro rituririwe ibyaha. Ntasukeho amavuta yerayo, ntashyireho umubavu nk'uko rituririrwa ibyaha. Iyo fu ayizanira umutambyi, uwo mutambyi ayikureho yuzuye urushyi, ibe urwibutso rw'iryo turo, ayosereze ku gicaniro hejuru y'ibitambo byatambiwe Uwiteka bigakongorwa n'umuriro. Iryo ni ituro rituririrwa ibyaha. Nuko umutambyi amuhongerera impongano y'icyaha yakoze cya bene ubwo buryo, maze uwo muntu azakibabarirwa. Ifu isigaye ibe iy'umutambyi, nk'uko biba ku ituro ry'ifu ridaturirirwa ibyaha. Ibitambo byo gukuraho urubanza. Umurongo wa 14. Uwiteka abwira Mose ati, nihagira umuntu ucumura agakora icyaha atakitumye, mu byo Uwiteka akwiriye gutanga, azanira Uwiteka igitambo cye cyo gukuraho urubanza cy'isekurume y'intama idafite inenge ikuwe mu mukumbi, y'igiciro uzacira cya shekeli z'ifeza zigezwe kuri shekeli y'ahera, ibe igitambo cyo gukuraho urubanza. Kandi ariho igiciro cy'ibyahera yimanye, yongereho igice cyacyo cya 5, abiha umutambyi, umutambyi amuhongerera impongano iyo sekurume y'intama y'igitambo cyo gukuraho urubanza, maze uwo muntu azababarirwa. Kandi ntagira umuntu ukora icyaha agakora kimwe mu byo Uwiteka yabuzanije, naho yaba agikoze atakitumye, abagiweho n'urubanza, kandi azabaho gukiranirwa kwe. Azanira umutambyi isekurume y'intama idafite inenge ikuwe mu mukumbi y'igiciro uzacira, ibe igitambo cyo gukuraho urubanza, umutambyi amuhongerera impongano y'igicumuro yacumuye atakitumye atabizi, maze uwo muntu azakibabarirwa. Icyo ni igitambo cyo gukuraho urubanza, ni ukuri yagiweho n'urubanza imbere y'Uwiteka. Igitambo gikuraho urubanza rwo kuriganya cyangwa guhuguza. Umurongo wa 20. Uwiteka abwira Mose ati, nihagira umuntu ukora icyaha agacumurisha ku Uwiteka kuriganya mugenzi we mu byo yamubikije cyangwa mu byo yishingiye cyangwa mu byo yibye, cyangwa kunyagisha mugenzi we igitugu, cyangwa kubona icyazimiye akagihuguza akarahira ibinyoma, nihagira icyo muri ibyo umuntu akoze kikamubera icyaha, bizabe bitya. Niba akoze icyaha akagibwaho n'urubanza, azariho icyo yibye cyangwa icyo yanyagishije igitugu cyangwa icyo yabikijwe cyangwa icyazimiye yabonye cyangwa ikindi kintu cyose yahuje arahira, akirihe kitagabanije, kandi acyongereho ikingana n'igice cyacyo cya 5, nyiracyo aba ari we akiriha ku munsi azatsindirwa. Kandi azanira Uwiteka igitambo cye cyo gukuraho urubanza cy'isekurume y'intama idafite inenge, y'igiciro uzaciraho igitambo cyo gukuraho urubanza, agishyira umutambyi. Nuko umutambyi amuhongerera impongano imbere y'Uwiteka, maze uwo muntu azababarirwa icyo yakoze cyose cyamuzaniye urubanza.